reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugezaho ibinyoma icumi bihoraho abagabo benshi bakunda kubeshya. Nituvuga abagabo ubwo turaba tuvuze igitsina gabo muri rusange, ni ukuvuga abagabo bubatse cyangwa abasore muri rusange. Igitsina gabo muri rusange buriya bahora bashinjwa kubeshya bagenzi babo b'abagore, ni ukuvuga abo bashakanye cyangwa abo bakundana. Benshi bemeza ko bibari mu maraso, ko ari ibintu batapfa gukosora byoroshye. Iki ngiki rero ni ikintu abantu benshi bakunda gutindaho kandi bakavuga yuko gishoboka kandi ko cyaba ari cyo. Aha ngaha rero twabakusanyirije ibinyoma bisaga 10 hafi ya bose bahuriraho kandi ugasanga birahura. Reka rero tubibagezeho. Ikinyoma cya mbere, abagabo benshi cyangwa abasore benshi bakunda kubeshya baravuga bati sinari kumwe na telefone yanjye. Iyo muhamagaye nadafata telefone akanakubwira ngo ntago yarari kumwe nayo, ntuzabyizera ibihe byose. Kubera yuko harya kenshi aba yanze kugufata bishaka, ariko iki gisubizo nyine ngo abantu bose bagihuriyeho cyo kukubwira yuko atarari kumwe na telefone ye, atanze kugufata ku bushake. Ikindi kinyoma abasore benshi bahuriraho cyangwa abagabo benshi bahuriraho kandi, ni ukubwira abakobwa ati ntago ndi kimwe n'abandi. Abandi tuvuga ubwo n'abandi basore. Kubera yuko abakobwa benshi baba bavuze ukuntu abasore babahemukiye, abagabo benshi cyangwa abasore benshi bahuriye ku kintu cyo kubwira abakobwa ngo genyuranye n'abandi uzitonda ubaze, uzabaririze simpeye nk'abariya n'ibindi n'ibindi. Iyo ngibi rero ubwo umuntu azabikubwira, ntuzabyizera ijana ku ijana kubera yuko aka ni akantu bose bahuriyeho kandi bakunda kuvuga bidasubirwa. Ikindi kinyoma abasore benshi bahuriraho kandi no kuvuga ngo uriya ni inshuti yanjye bisanzwe. Uwo ni umukobwa baba bavuga. Igihe cyinshi ntuzabona nimero ya telefone y'umukobwa muri telefone bakunda kuvugana, ukabonamo ifoto ye se cyangwa ukaba wababonanye, ahenshi uzitega iki gisubizo kivuga ko ari inshuti ye isanzwe. Ibingibi rero ntuzabyizera igihe cyose, bishobora kuba bafitanye umubano urenze usanzwe, ariko iki gisubizo ni rusange, ntabwo ukwiye gusinzira, ahubwo yazaguha iki gisubizo uzavuga uti biranashoboka ko atari ibisanzwe, ahubwo uzabubize ko ari ikintu gisanzwe kuri bose. Ikindi kinyoma abasore benshi bahuriraho kandi ni ukuvuga ko atari yiteguye cyangwa atarahari. Nuzamuhamagara rimwe ukamubura cyangwa se akaba atashakaga ko muvugana, birashoboka ko yakubeshya ko yari yagiye gukaraba cyangwa akakubeshya wenda ko yari atwaye imodoka mu gihe ayitunga. Ariko igihe cyose ntukabyizere, ahubwo iki ni ikinyoma abagabo bose bahuriraho cyo kubeshya ko batari bahari cyangwa batabonekaga neza ku mpamvu zinyuranye. Ikindi kintu abasore benshi bakunda kubeshya kandi ni ukuvuga ngo iyi mesaje cyangwa ibi bintu nashyizeho niweho nabishyiriyeho. Aha ngaha ni ukuvuga ku bakoresha imbuga nkoranyambaga. Ibi ngo nuzabona umuntu w'umusore yashyizeho akaririmbo k'urukundo cyangwa ukabona yanditse amagambo y'urukundo ku rubuga rwe nkoranyambaga, ntuzizere neza ko ariweho yagashyiriyeho, ahubwo uzabe witeze ko iki gisubizo ari bukiguhe ngo niho yabishyiriyeho. Kizatuma ubyizera neza kireka n'ubonamo izina ryawe, naho ngo niba bitameze uko nguko uzamenye ko iyo mesaje ashobora kuba yayishyiriyeho abantu batanu cyangwa bane, ntabwo ari ngombwa ngo abe ari weho yayishyiriyeho. Ashobora kuzabikubwira agira ngo akwemeze, ariko ntabwo ari byo. Ntuzabyizere ijana ku ijana yuko ubwo butumwa bw'urukundo ariweho yabushyiriyeho, ahubwo aho yabushyizeho muri rusange. Iki nacyo ni ikinyoma ngo benshi bahuriraho. Ikindi kinyoma abasore benshi bahuriraho kandi ni ukubwira umukobwa ngo nasohotse mu nzu. Aha ngaha rimwe na rimwe azakuvugisha agira ngo wenda kumvisha abandi bantu bari kuvugana cyangwa akubwire ko atari yiteguye wenda kugira ngo abashe gusohoka. Ashobora kukubeshya rero ngo yasohotse mu nzu yagiye hanze kandi wenda akiri mu nzu, ahubwo ari akanya yari akeneye mbere cyane kugira ngo abanze agire ibyo yitunganyiriza cyangwa wenda agira ngo akumvishe abantu bari bari kumwe ko muri kuvugana. Nazakubwira rero ngo nasohotse mu nzu mvugisha wisanzuye, ntuzabyizere ijana ku ijana kubera yuko iki nacyo ari kimwe mu binyoma abasore benshi bahuriraho mu kubeshya abakobwa. Ikindi kinyoma abasore benshi bahuriraho kandi ni ukubwira abakobwa ngo nagutekerezagaho. Iki ngiki nacyo ni ikintu muri rusange kandi abenshi bakivuga babeshya. Wenda iyo uzamubaza ngo wari uratekereza ibiki ko utamvugishaga cyangwa wari uri mu duki, igisubizo gikunda kubaba hafi ni ikivuga ngo niho natekerezagaho, ni umubano wacu natekerezagaho. Ibi ngibi nabyo rero ntabwo umuntu akwiye kubyubakiraho w'umukobwa, kubera yuko iki ni ikinyoma benshi bahuriyeho. So kuvuga ko bose ijana ku ijana babeshya, ariko uzabyizere ku rugero rutoya, yazakubwira ngo niho natekerezagaho, hari igihe aba bikubwiye nk'igisubizo kimubaye hafi ariko nyirizina bitari byo. Ikindi kinyoma abasore benshi cyangwa abagabo benshi bakunda kubeshya abakobwa kandi ni ukuvuga ngo niweho mwiza nigeze namenya. Ikintu cy'umuntu ashobora kukikubwira ariko kurema agatima cyangwa akakikubwira kubeshya, ntuzabyizere. Abenshi baba bafite ubushobozi bwo kubibwira abantu barengana batanu ku munsi kandi ubuzima bugakomeza.
kure ryo umuntu azakubwira ngo niho mweza nigeze namenya ku buzima bwanje bwa buri munsi uzabishime kare amagambo y'urukundo ariko byemere ko kigiriranye runaka ntago bizaba ari by'iminsi yose azabikubwira ikindi kinyoma abasore bose bahuriraho kangwa abagabo bose bahuriraho no kubwira umukobwa winsiga sinashobora kubaho ntagufite akanga akabakunda kugakoresha igihe cyinshi baguye mu makosa barangiza bakabavumbura nibwo uzumva ari kuvuga ngo ntunsige rwose kubaho ntagufite ntibyashoboka iki rero nacyo uzakibare muri iki bimwe mu binyoma kubera yuko udahari yabaho ubuzima bwakomeza ahubwo uzamubarire ku bushake bwawe ariko iki ngiye cyuzakibare muri bimwe mu binyoma bakunda kubeshya abakobwa ikindi kinyoma abasore benshi bakunda kubeshya abakobwa kandi ni ukubabeshya ngo ntabwo nzongera kumuhamagara ukundi nta nubwo nzongera guhura nawe ahangaha aba ari kuvuga undi mukobwa umusore yabonye umukobwa yamuvumbuye wenda akamuca inyuma cyangwa avugana n'undi mukobwa cyangwa bajya basurana mu bundi buryo iki kintu bajya bagihuriraho cyo kuvuga ngo sinzongera guhura nawe twaratonganye sinzongera kumuhamagara n'ibindi iki nacyo rero kiba ari ikinyoma kenshi kubera yuko iyo badahinduye uburyo bwo kuvuganamo no guhuramo hari igihe bakoresha izindi strategi cyangwa ubundi buryo bakajya babigukinga ariko ntabwo wamwemera kuba bavugana n'umuntu basanzwe bari inshuti cyangwa bamenyanye imbere yawe tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV kwari turi kukugezaho ibinyoma icumi abasore benshi cyangwa abagabo benshi bakunda kubeshya igitsina gore kandi bakaba babihuriyeho naha buri wese rero kwisuzuma aho yabeshyaga naho yabeshywaga akikosora cyane ko kubeshya ari icyaha n'uwabeshywaga kandi ntabwo ari byiza ngo ibyo bamubwiraga byose abyemere ijana ku ijana kereka abishatse kubyemera cyangwa mu rwego rwo kwirema agatima ariko ntabwo ibyo ubwirwa byose ari byo kwizerwa ijana ku ijana niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kuri kizaho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho undi muri wese tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe turabashimiye tubifurije kugira umubano uzira ibinyoma no kubeshyana tubifurije kubana mu mahoro.